Kuki mushaka kwangirika kweri? Kuki mushaka kwifuruguta mu byaha? Kuki abantu mutumva kari byo? Abakristo batajya bumva, ukivuruguta mu byaha, ukirirwa wivurugutamo, ukarara wivurugutamo. Ejo wagiye mu busambanyi, ejo bundi ugiye mu kuki? Wenda nubwo tu nako mubujyamo, ujye mubujyamo gake. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo mubwirirwemo cyane, mu buraremo. Ngo ukirirwa mu wivuruguta mu byaha, Imana izashyiramo imiyaga. Imana si imiyaga izayishyiramo, si icyo izakora, izagushyiramo imiyaga iyirundemo. Mwabonye ibyabaye Los Angeles, habaye akayaga gake kagenda gahuha akariro, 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 birangira Imana yishyizemo imiyaga myinshi, uzabyivurugutamo. Imana izashyiramo imiyaga, ishyiremo inkuba, igira ute ku bwa Nowa. Ababizi nako tube duhagarikiye, ubwira uwumva ntavunika. Ariko si kuki koko? Kuki mushaka kwangirika kweri? Kuki mushaka kwifuruguta mu byaha? Kuki abantu mutumva kari byo? Abantu murambabaza kuko shamana yanjye. Kuki twahawe ijambo ry'Imana kugira ngo riduhugure, tukaba turi gukora ibyaha bikomeye cyane? Ukajya kumva indirimbo z'urukozasoni, amashusho y'urukozasoni, ukajya kumva nk'umuntu arifashe, ukajya kumva aririmbye ngo ak'inyuma, nkunda kurya ak'inyuma, ngo pompompo. Mana yanjye, nta kundi. Ariko Zebedayo, Imana izabakoresha icyo bita umuyaga, izabashyiramo imiyaga nk'uko nahoze mbivuga, inkuba ikomeye cyane ntibuya. Mana, usanga rero waha igihano kibakwiriye. Ndigisha ntibumva. Mana, ndakwinginze, amen.